Sawa, nta kibazo. Sawa nyine. Yego. Garuka hano ukagenda ukwiriyeho, uri kwicara iyo nzu uri kujyamo ni iya so. Icazwa hano se nakwicazwaho kwanza. Ubundi byo kubatekera twabiretse, bakaza kwinjira bakimara kumpa amafaranga, nkahita niyirukira nkagusiga bakuniga. God have mercy. Kutebya ariko muvandimwe, ubaye uri sérieux wazananyica. Twagiye reka rero urabona ko twamuheraho. Sasa rero abayisilamu hari utugambo bakunda. Yego, ni twese muvandi. Rero iyo ugiye guhagarika umuyisilamu uramubwira ngo "Shetwani". Yego. Shetwani. Yego, noneho Shetwani. wajya kumuha ikaze ukamubwira ngo "Haramu haramu". We shaitwani, haramu haramu. Ubwo ujye akigera hano kabisa. Reka We hagere. shaitwani. Ceceka, ceceka, dore kwanza arahageze, turi kuvuga nk'inyombya. Jesus. Atari wowe biteye se? Niba ari njyewe ubiteye si iyo ubibagara cyangwa ukabifumbira. We kwanza funga icyo kinwa cyawe nako icyo cyobo cyawe, ndabivugishiriza. Ngahera kuri uriya. Acha mdomo, petit yangu, twende nikuonesha uko babifanya, petit chana. Sali sali. Assalamu alaikum muvandi. Assalamu alaikum wa Allahu akbar. Assalamu alaikum basubiza gute? Ni ukuvuga ngo rero umuvandimwe Allah, hari ikintu abanza kutubwira mbere yuko tunagenda tunabyuka mu gitondo. Allah avuga ngo "Lechtish Roshan". Ibyo bisobanuye ngo Ibyo ni icyarabu. Jya ukunda Imana, ukunde mugenzi wawe, cyane cyane ukunde umuceri no kuwutanga. Umuceri. Rero Yego. muvandimwe, Umuceri se ujemo gute muri ala? Ila yidi unajua la yidi. Turimo icyayi. Si ubizi yuko se ejo yari irayidi y'abayisilamu? Ndabizi, irayidi njya Ndabizi ko utabonye umuceri. Warawubonye? Wari waryaho irayidi mu buzima bwawe? Nta na rimwe bavana. Nta na Nta na rimwe. rimwe, Uyu biragaragara muvandimwe rero, rwose. ubuzima buguhindukiyeho, Allah aguhisemo rwose muvandimwe, ndagira ngo Arahisemo. Muri make wahiswemo. Anamisemo. Yego, muri make wahiswemo. Ubu rero Allah Allah yaguhisemo. yakudutumyeho. Ahubwo muvandimwe, buriya ndagira ngo ikindi gihe buriya ntuzongera gukenera kugenda uzitwaye buriya. Buriya. Allah yaguhisemo, ni ukuvuga ngo ikintu ugiye gukora, tugiye kuguha umuceri. Yego. Mbere na mbere ndabona. Muvandimwe, reka musobanure, umva ukuntu ibintu bimeze. Muvandimwe, nikureba kubona uturutse hariya, Hariya. mise mbona inzara yenda kukwica, buraga Allah izuba rimwe. Akbar. Ariko Allah kubera Akbar. Allah, kubera ukuntu Imana Allah idukunda, kubera Imana yatubwiye ngo Allah mujye Akbar. mukundana, mukunde Allah mugenzi wawe nk'uko wikunda. Muvandimwe, rero natwe rero dukunda bagenzi Allah bacu. Akbar. Rero ukuntu ibintu bimeze, Umva muvandimwe, ku izina ry'Imana nakubeshye, ndarahiye Yesu ni umwami buriya. Yesu. Bavana. Uzi koko muri abisilamu muri kurahira Yesu. Allah Allah. Yesu. Allahu Akbar. Yesu muramwemera muri Islamique? Izo ni ingaruka z'ubucimbu n'ubugufi. Ubucimu n'ubugufi. Yego, niyo mpamvu tudasobanukiwe ngo Yesu ni muntu ki. Yesu Oya, ni Yesu. intumwa y'Imana. Muri Mbese Abisilamu- abayisilamu nkatwe twemera ko Yesu ni intumwa y'Imana. Yesu. Rero muvandimwe, tugarutse ku cy'umuceri, uratanga 2000. Numara gutanga 2000, banza ubimembe mbifashe. 2000 ndabigwa kuri mobile money. Sawa, nta kibazo. Uratanga 2000 winjiremo hariya. Ceceka Ariko wumve. umuvandimwe yaranashonje, uburyo ari kwemera kudatanga amafaranga rwose, wumva ko uyu muvandimwe Yewe, yari impamvu bavandimwe buriya nuko nta mutima mubi. Waba uvuye mu materaniro wenda? Njyewe naje mu materaniro sasa mvuye kuja hapa gusenga. tukupatie muwale mu pilau. Mu pilau. Pilau masala kabisa Njya ya nyumva, fresh, njya nyumva. masala ya Nsanzwe ndya umuceri w'umweru, ariko bavandimwe birasaba iki rero kugira ngo njye ku gaceri? Uwo muceri rero muvandimwe ugomba kuba mu 2000. Uretse gato kezi, uretse gato. Iki? Araguha 2000. Ibintu twavuganye ni ibyo ngibyo, ninjye bagomba guhereza amafaranga. Muvandimwe, ukuntu bimeze, ugomba kumpa 2000 ukaza ukajya kurya ipirawu. Niba wakonsoma 200,000 nta kibazo. 2000 se ni ikiguzi? 2000 ni ikiguzi ko mwambwiye ngo ala yancuzinze, ala yancuzinga nanga amafaranga 2000? Wenda nkeneye umuceri pe, ariko nimwaneka umutwe ngo mbahereze ibyo bibiri. Oya, reka tubwizanye ukuri. Ibyo bibiri nabyo kandi kugira ngo mbibahe nuko naba namaze kurya kuri uwo muceri muri kuvuga ngo ala yamitsemo kurya. Bana mwanangu, si uko bikora, umva uko bikora. Umepatia huyu jamaa kibili, umepatia muwali. Njyewe kibiri ndagifite pe. Mfite n'arenze kibiri na gitatu na kimwe. Umuvandimwe. Yego. Allah akbar. Allah akbar. Ayo mafaranga ndayabaha uko maze kurya iwali ibyo mu isi, iwali arayamitiyemo. Niyo bidashoboka. Rero nibyo nanga gukorana n'abantu bameze nk'amavubi atajya atsinda. Ntabwo wareshya nka bibiri utaruye ngo ubundi ugire ubwenge. Mufite no guharabikanya abavandimwe Oya. b'isilamu. Ubwo Iyo twakigendera. deal yapfuye. Ase bavandi, kuki mwivumbura nk'abana batse sererage? Ubu koko bya bibiri ndabyemeye, nta kibazo, muze noneho mbibahereze ako gaceri, ariko sinkabure bavandi. Sangwa ngwino tugende. N'abandi bari kuza. Ngwino. Yego. Kwanza ariko tutararenga, banza wandike 07. Kuri mobile money ndaje. Yashyireho ntabyandaye. Mumure. Umva, Mumfashe na bibiri n'ubu. Allah yarishyuye. Sawa, ngo sawa. ntugire ikibazo. Muri inshuti nziza bavandi. Ni hano sasa. Tunakula mcheli, jode. Kuko kuvuga ngo gutaruka, pasiteri n'ubundi njye nabonye ari umuntu twakizera. Yego, ni inshuti nziza. N'ubundi nabonye ari umuntu nk'abandi, na ni muntu muvumu fresh. Pasiteri, unagira ngo mbwire, n'ubundi hano nifitiyemo n'udufuka tubiri tw'umuceri twa bose. Ngo buriya umugabo n'uriye agashyira n'umugore n'abana. Cyane. Kandi ntabwo wari umuceri wenyine w'igisambo gutyo uje muri resitora nka ngunda. Banakoze muri resitora. Niba uje kurya irayidi ngo tuguhe irayidi, ntabwo wataha udafite icyo uri bushyire abana n'umugore, byagaragara ko tugira umururumba. Oya, nibyo, uru rugo rwose ni urwanyu bavandi. Don't worry, ntugire ikibazo kabisa. Oya rero, ibyo by'umuceri byo ntimugire ikibazo, umuceri wo ndawishyura. Yego. Ahubwo se nta tundi tuntu duhari hano nabona? Ubona ko ndi kubona mufite urugo runini. Udukoresho tujyanye n'iki, muvandi? Oya, ibyo ari byo byose, ibikoresho elegitoronike, utundi dukoresho mwifashisha hano, ngendagura. Ahubwo se kezi kuriya ntitwamuha televiziyo hasi, tukamwongeza n'intebe? Rega yamaze kuba rafiki yabo. Wowe nakumvishe uzi deal. Cyane. Ni ukuri kw'Imana, muri abavandimwe. Hasi wanamugane ku bundi boss adahari. Nibyo. Ayaduha by cash cyangwa by MoMo? Ntimugire ikibazo cy'amafaranga bavandimwe, ntimugire ikibazo cy'amafaranga. Ntugire ikibazo na boss. Narakubwiye. Mbaze ikibazo se nakunura. God have mercy upon us. Nakubwire, narakubwiye ko nzagukiza pe. Ese uyu mujene ashaka kugura igipangu cyose? Ntiyashobora kuba yahakuze. Ugiye nari mbizi ubundi njye amahirwe, buriya amahirwe ngiye. Assalamu alaikum shehe. Meze neza? We nari narakubwiye ko nta mukozi ugira. Amateka yawe ndakuyanangiriza, grand frère. Buri gihe duhora tuganira. Ndakubwira dufite umukozi w'ikirara, w'igisambo, bari bayijyanye inzu yose. Inzu yose bari bayigurishije n'icyangombwa cy'ubutaka baragifite. Oya humura, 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 ihute ugeze. Ihute, ihute, ndi kumwe nacyo. Gira vuba. Sasa rero mbagarukeho. Wowe utagira ngo ibyo uba wikoresha sinako. I'm not a Christian. I'm a Muslim. Njyewe ndi ucukukwe mashehe. Muri iyi minsi yose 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 nagucungaga mukuru wanjye mubangamiye. Imitungo ye urayiriye. Abantu bo mu muryango ariko ndabazi. Urabazi? Rero urabimenya ikibazo zose ari kuza izo his way. We ni inshuti yawe igushuka ngo ugurishe na televiziyo, urabisobanurira mukuru wawe. Muvandi rero, njye nari nagusuye turi kumwe, nari namusuye. Guma hano. Nari namusuye. Guma hano mwebwe, ubu mwe mwicaye hariya, mwicare hano n'amakanzu yanyu. Mwicare aho n'amakanzu yanyu. A few moments later. Assalamu alaikum brother. Alaikum salam. Dore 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 ba bakozi ba wa mukozi wawe. Nari naragusezeranije muvandimwe ko nzagifata kiriya gikozi cyawe cy'igisambo. None ngifatiye mu cyaha. Urakoze cyane. Ngifatiye mu cyuho. Allahu Akbar. Nari narasezeranyije ara wo mu ijuru ko umujura nzafatira mu bintu byanjye. Icyo nzamukora urakizi? Nzamurasa amasasu 5, ariko wowe ndakurasa 8. 8. Soni mu bintu wowe, mu bintu byanjye. Mbere yuko mba arasa amakanzu yanjye kwanza, wowe narakwiyamye amakanzu yanjye gukuramo vuba vuba, mbarase mwanze gukura, kuramo vuba vuba vuba. Soni tungo y'umuntu mura kuramo kuramo. Aya, mwe mugize muracitse rero.